Yes, hano turi mu karere ka Rubavu hasorejwe etape ya gatanu ya Tour du Rwanda uyu mwaka wa 2023 Tour du Rwanda kushura 15 kuva mwaka wa 2009 yamara kwemerwa na UCI. Ni etape rero ya kabiri ndende yabayeho muri Tour du Rwanda kubera ko Tour ya mbere yavaga mu karere ka Huye igana mu karere ka Musanze yari ifite intera ya kilometero 199.5 mu gihe iyo uyu munsi yari ifite uburebure bwa kilometero 195 na metero 500 iva mu karere ka RUSIZI isoreza hano mu karere ka Rubavu. Uwitwa Olmiston Kalum ni umunyafurika y'epfo rero niwe waje kuba ayitwara akoresheje amasaha ane iminota 59 n'amasegonda 51. Hanyuma rero muri sprint iri rejeri cyangwa se yoroheje uwitwa Carlson Walter akina ikipe ya Keith 36.5 Pro Cycling Team ari mu gihugu cy'Ubutaliyani rero akaba rero yaje nyuma ye amasegonda 6. Hanyuma abandi bakinyi baje bakurikiye rero uyu mukinyi Kalum Olmiston barimo Metker yungu yiri umunya Eritrea ukina ikipe ya Polygon TS Jara mu gihugu cya Malaysia. Hakaza Recep Liam Junior uyungu akina ikipe ya Sudali Quick Step nawe yaje asigwa amasegonda 6. Uyungu rero akaba yaje ku mwanya wa 4. Mwanya wa 5 wajeho Stewart Mark uyungu akina ikipe ya Bolton Equities Black Spoke hari akaba ari umwongereza rero nawe akaba asigwa amasegonda 6. Iyo manutse ku rutonde rusange usanga mu bakinnyi basizwe amasegonda 6 na Olmiston barimo Muhoza Eric uyungu akaba ari umunyarwanda ukina ikipe ya Bike Aid mu gihugu cy'Ubudage akaba yaje mwanya wa 11. Hanyuma yikomeje ukareba mu bakinnyi bakomeye cyangwa se mu bakinnyi bari kwitwara neza mu Tour du Rwanda urareba ugasanga uwitwa Henok Murbelhan uyu nguyu ni umunya Eritrea ukinira ikipe ya Green Project Baldianic n'ubu rero akaba yakoresheje amasaha 5 n'amasegonda 10 akaba yasizwe amasegonda 11 mu gihe abakinnyi kugeza ku mwanya wa 15 hari uwitwa Torio Alexi wa Green Project n'ubundi akaba n'ubundi nawe asigwa amasegonda 6 nyuma yagahita haza rero kategori y'abakinnyi basigwa amasegonda 19 bayobowe na Henok Murbelhan. Hanyuma abakinnyi b'abanyarwanda iyi etape navuga ko yabagoye kubera ko muri mu bakinnyi bagera kuri 45 na abanyarwanda bugeze uzamo hafi gusa ku rutonde rusange cyangwa se icyo bita classement general Moza Eric n'ubundi bihera afite ku munsi w'ejo ubwo etape yavaga mu karere ka Musanze ijya mu karere ka Karongi n'ubundi amasegonda 11 aracyarimo. Hanyuma yurebye ku rutonde rusange uwitwa Recep William Junior uyu nguyu akina ikipe ya Sudali Quick Step n'umubirigi akaba rero ari ku mwanya wa mbere kuri rutonde rusange kubera ko ikimuzana ku mwanya wa mbere muri etape ndende ya Tour du Rwanda yavaga mu karere ka Huye ijya mu karere ka Musanze yaje ku mwanya wa kabiri muri kuri sprint ya hariya Musanze. Hanyuma ku munsi waje n'ubundi ari kumwanya wa kabiri kuri classement general biza kuba mahire rero uwitwa ku munsi waje kuri classement general bibobera byiza kubera ko yarushwaga amasegonda 2 n'uwo na Bonnet Thomas wambaye umwenda w'umuhondo bityo kuba uyu munsi Bonnet yasigaye byaje rero guhita biha amahirwe uwitwa Recep William Junior uyu rero ukina ikipe ya Sudali Quick Step. Hanyuma uwitwa Budiak Anatoli akina ikipe ya Terengganu TSG Polygon hari mu gihugu cya Malaysia aramusiga amasegonda 2 byumvikana neza ku munsi waje baramutse akoze fopa uyu nguyu William Junior Recep Budiak akaba yamucaho byamubera abibi cyane. Hanyuma uwitwa Verschel Mateo akaba akiri ikipe ya Total Direct Energy ni mu Faransa akaba asigwa amasegonda 3 mu gihe uwitwa Dora Parte Victor akiri ikipe ya Total Energy ni umunya Espagne akaba rero asigwa amasegonda 7 mu gihe uwitwa Carlson Walter we asigwa amasegonda 11 mu gihe Eyob Metker we ari ku mwanya wa kuri rutonde rusange mwanya wa 6 nawe arasigwa amasegonda 11. Moza Eric nawe amukurikira inyuma akaba nawe asigwa amasegonda 11 ku rutonde rusange. Icyo amenye cyuko Moza Eric acyambaye mayo y'umunyarwanda mwiza mu gihe Eyob Metker acyambaye mayo y'umunyafurika mwiza ku munsi wejo Tour du Rwanda etape ya 6 Rubavu igana mu karere ka Gicumbi aho bazava hano mu karere ka Rubavu bagaca Musanze bakamanuka za Buranga bagera kuri base bagakata ibumoso bajya kuzamuka Musanze wa Tetero or category bakajya gusoreza mu karere ka Gicumbi nkuko byari ibimeze. Ni etape rero navuga ko uyu munsi mbere yuko ejo ku munsi wacu bazajya muri etape ya 6 umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda bamwita Simpama Felix mbere yuko ava mu karere ka Rusizi yabanje kuvuga ko Tour du Rwanda iri kugenda ikomera kurushaho kubera ko iyi etape ari ndende bituma rero nta kizere arafite biza no kurangira rero uyu munsi byanze. Hanyuma ku rundi ruhande uwo twaganiriye nawe yatubwiye uko abona ati mu Rwanda muri Tour du Rwanda ndetse na etape eshatu zisigaye icyo abona abanyarwanda bazakora niba abona hari kizahinduka ku munsi
umusaruro bafite ubungubu cyangwa se nibabona bizakomeza kuba gutya. Uko mbibona nuko ngira ngo ashobora kuba ari mu kibazo tutazi, kubera ko iyo reba ntago dufite abakinnyi babi usko yerekanye ko ari umukinnyi ukomeye. Sanswe tuzi ko Moise Mugisha ari umukinnyi ukomeye. Uyu munsi uyu mwana witwa Muhoza arakomeye kubera ko arimo amasegonda 11 n'uwa mbere. Bwo ngo bakabaye bavuga ati reka tumukinire, nibwira ko hari ikintu kibura tutaramenya icyo ari cyo, nibaza ko tuzagishakisha. Cyari kiri muri ba Valence, cyari kiri muri ba Hadi, cyari kiri muri ba Bona na ba Adrien, ariko uyu munsi muri aba bana barimo bazamuka gishobora kuba kirimo kibura. Ndo ni cyo umuntu ataramenya, ariko nibaza ko kwa gushyira hamwe niyo umwe yakora amakosa. Kongira ngo hari igihe Valence yigeze kugenda batabimubwiye, ariko bagenzi be baramubakinga bakina kuri a condition ye, kugira ngo cyagihano nikiza kuza umutoza naza kukizana nikije ku mukinnyi umwe, ahubwo ni team. We win as a team, we lose as a team, kuko team Rwanda niko bavugaga. Rero ariko uyu munsi urabona hari individuality. Uyu munsi Bosco arakinnye, uyu munsi Bosco arakinnye yerekanye imbaraga, ariko urabona habuze umuntu wundi ushobora kuza byibuze ngo asunike. Sinzi niba warabibonye kuri iriya etape yabuze yo kuwa tujye Musanze, byaragaragaye cyane ko Bosco yakoze cyane. Mbere rero iyo Bosco yakoraga cyane, wowe uzi neza ko rero yari buze agatwara etape. Iyo Bosco yakoraga cyane cyangwa Patrick, wowe uzi neza ko Valence ari buze kuza akayitwara. Ariko uyu munsi ibyo nibyo tubura. Ariko nibwira ko uyu munsi etape ebyiri zisigaye bakineye neza uyu mwana Muhoza, kuko buriya niba akora ikitwa consistent akagumishaho ibihe bye akabizamura buhoro buhoro, kandi ubona ko nta kantu ko kumufasha karimo kagaragara cyane uretse bike head wenda kinira, nibwira ko hari icyahinduka rero ku mukino wacu. Kandi ikindi nibaza ko abari derive muri sport yacu barimo baragenda bacika, nibo bireba neza turagenda tubura bari deri, kandi si muri cycling gusa bagenda bacika. Generation za Bavarensi zivuyeho, generation za Baharuna muri football, za Marishari na bamukunze muri volleyball, ba Aristide ubona nuko abantu wenda bashobora kubifata personal, ariko jyewe ndebye ubona leadership igenda ibura mu bakinnyi bacu. Hanyuma etape byitwa ko zari nk'urufunguzo cyangwa se key stages, yaba iyingi y'uyu munsi ndetse n'iya Huye Musanze, nizo za zari nka etape bavuga ko zizadesida cyangwa se zizatanga icyerekezo. Kuri wowe ni kubibona icyerekezo, niba ariko ko bimeze urabona icyerekezo cyerekeza he? Arashyarikare rwose ngiye numvaga uyu munsi, ariko buriya from here tago hari kuza difference, kubera ko urumva yaguye hasigayemo umunota 33 yaguye mbere yaho gatoya, arongera agira ikibazo cy'igare riratoboka, arongera igare rigire ikibazo kiri mekanike. Uyu munsi nibwo hari kubitandukaniro, ariko kuva ritabaye ahubwo ejo niba ashaka kuza kubitandukaniro. Ariko nanone ukibuka ko hari kwa mutwe aho hantu rero kuri miri do Kigali naho aracyarimo aka, ntabwo bavuga ngo uri ufite mayo jone niwe wa mbere, kuko arimo afitemo amasegonda 11. Amasegonda 11 kuyakuramo ni ikintu cyoroshye. Rero nibwira ko ahubwo aribwo tugiye kubona competition Tour du Rwanda imaze kwerekana ko imaze kugera ku rundi rwego, umukinnyi yaba ari uwa 10 akaza akayitwara, kuko byagaragaye uyu munsi from yageze wakuramo umunota n'amasegonda 8 niba mbyibuka neza, byerekana neza ko Tour du Rwanda umuntu wese uza kubyuka ari muzima ejo agifitemo amasegonda ataragera kuri 20 araza guhindura iyi Tour du Rwanda. Uravuga uti ntabwo ntarirarenga ku batwara Tour du Rwanda, ntanirarenga ku Banyarwanda. Muhoza afite amasegonda 11, abandi ntacyo baharanira benda, ariko bahatanye bagahatanira Muhoza. Ejo dushaka kuvuga ibindi bintu, dushaka kuba tuvuga ibindi bintu, ariko biraterwa n'abatoza, biraterwa n'icyo abantu baza kumvikana, kuko nibaza ko tactically simbizi, ariko tactically ubona ko harimo ikibazo mu bakinnyi bacu kudahuza, ntabwo mbizi wenda umuntu agiyemo yabimenya, ariko ubona ko harimo ikibazo bakwiye gushaka bagahanduramo utwo tuntu tw'amahwa turimo ikipe igakina rimwe. Terankunga tuba turi kumwe nabo cyane cyane Rwanda Form Le Paradis de Matera, imyaka 40 irashize baryamisha neza abanyarwanda n'ishuzi z'u Rwanda. Hanyuma rero mu karere ka Rubavu aho abantu bagomba gusohokera cyangwa se hari amazu menshi yakira abamukerarugendo, abantu bagomba kujyama neza cyane aho ugura matera bakaguha umusego nk'uko Marina kabisa abisobanura. Mu karere ka Rubavu yavuze ko nugura matera ebyiri baraguha imisego itatu, ubwo rero Marina arabisobanura muri ubu buryo. Yes Christian, turi mu karere ka Rubavu aho abantu bakunda kuza kuryama cyane, Matera Rwanda Form n'abantu bakunda kuryama bamaze gushyiramo akantu bimeze bite? Rubavu ni umujyi w'ubukerarugendo,
akabari yo mpamvu ndi minsi yose ninge bavugaga ari ku uyu munsi Marina ni utubwira ibya Rwanda Forum uyu munsi nagira ngo ari we mubaza tubwira uko bimeze icyo yateganyirije abantu ba Rubavu Marina shu Yego shu umeze ute meze neza cyane uravura haryama cyangwa iravu ndaryama nkava hano nkajya kuryama ni Kigali yego ari uyu munsi niki nka Rwanda Forum mfitiye abantu ba hano mu karere ka Rubavu actually uragura matera twakongeza umusego wabuguze matera ebyiri twakongeza imisego itatu urumva ko ari ibintu byiza cyane ya uyu munsi turasegura umutwe n'ibirenge cyane kabisa hanyuma byanye na performance uyu munsi se ntago ubahasho of course ndaza kuyiba igicumbi ejo bon igicumbi ntago ndi siyo ariko ntago nabura of course imbaraga zose urazisiga anga oya kandi ejo ngomba kujya hanze hano ntabwo byabura hanyuma uyu munsi imyaka 40 irenga 40 yashize abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda baryama neza hamwe na Rwanda Forum niki wabwira noneho abakiriya n'abatari abakiriya ba Rwanda Forum ubundi muri rusange Rwanda Forum yashimira abanyarwanda muri rusange cyangwa abakiriya babo ariko akenshi ni abanyarwanda kuko nibo akenshi usanga batugurira ibyo bintu byose turashimira imyaka 40 yamaze aduteza imbere bakorana na Rwanda Forum nk'uko ubwo babyumva bakomeze bayiryame kuko bari ziko Rwanda Forum ari matera nziza uryama ukaruhuka akagukiza amavunane and everything kindi ariho promotion nk'uko nabivuze kugura matera bagakongeza umusego arumva rero kandi gino bakomeze bayigure cyane kuko umubyeyi ufite abana ataryamije kuri Rwanda Forum of course baba bagomba kuba basuka mu ishuri hanyuma kandi mbabwire ko ku munsi w'ejo n'ubundi tuzaba turi kumwe n'ubundi na Rwanda Forum ndetse n'ikirungo cya intracofeeds iki ni ikirungo wiha inkoko zawe zigatera amagi arimo umuhondo uhagije hanyuma ku nkoko z'inyama nyuma y'ibyumweru bitatu uba watangiye gukirigita ifaranga inyama ari nyinshi cyane reka tubashimire twaba turi hano mu karere ka Rubavu tuzasubira ku munsi w'ejo mu karere ka Gicumbi.